rero ibi ngibi kuba indege z'Uburusiya zikaza mu kirere cy'Amerika. Ubushize iza Amerika zaraje gutangira indege nye z'Uburusiya n'Ubushinwa. Nindi message uvuga ngo ntitubatinya. Yego. Ntitubatinya. Je narabivuze hano. Narabivuze nabwira ni munshure nye Uburusiya bweretse otani yose ko butakiyitinya. Duhereye bibiri n'umunani buriya biriya bya bibiri gatatu n'abaceceni nta ruhare rwa otani rusomeka neza ruhari. Yego. Ariko amaze kuyigwaho. Bibiri n'umunani kujya muri Georgia karagasuzugura basuzugura otani. Bibiri na cumi na rimwe kujya muri Siriya karagasuzugura basuzugura otani. Bibiri na cumi na kane gufata Krimiya karagasuzugura basuzugura otani. Bibiri na makumyabiri na kabiri gutera Ukraine karagasuzugura basuzugura otani. Ibi bamaze iminsi batembereza indege mu birere bya otani byo ntabwo ari agasuzuguro. Ni agasomborotso. Ibi bintu ntabwo byoroshye jado. Gufata indege zitwaye kirimbuzi ukazijyana mu kirere cy'Amerika. Hari utuntu duto twe tuzana tukavuga ngo Uburusiya bwazengurutswe. Ndetse twabivuga in terms of numbers ukumva birakomeye. Waba utekereza kubaka inzu nziza I Kigali cyangwa ahandi mu Rwanda? Abantu benshi bari mu nzu mbi cyangwa baracyakodesha kuko batamenye ko hari abahanga babafasha kubaka kandi mu buryo buhendutse. Aba nkubwira ni Gema Engineering Services Company Limited. Batanga serivisi zirimo gukora pura z'inzu, bagushakira ibyangombwa byo kubaka, bubaka inzu z'ubwoko bwose, batanga ubujyanama mu myubakire, batanga ubujyanama mu kugura ibibanza. Wanamenya ko iyo mugiranye amasezerano ko bazakubakira bakanagushakira ibyangombwa ugabanyirizwa 50%. Bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 77 46 87 87. Ndagusuhuje, ndizera kumeze neza, uduteze amatwi ndetse unadukurikiye utureba na amatwi n'amaso birajyana. Nitwa Jean de Dieu Ntakirutimana. Niba wowe bimeze neza ni sawa, ariko aho bitameze neza niba uduteze amatwi nayo maso bitameze neza ihangane. Isi ni uko nguko bigenda. Ni kumwe na Yves Nkuye mu Ruge, turi kuri wa muyoboro usanzwe wacu ari nawo wanyu nk'umuryango witwa Nkuye mu Ruge. Yves official, Yves umeze neza nawe? Ndi umuntu umeze neza birambye. Yes. Ubwo rero n'inshuti zacu turabifuriza kumererwa neza, tugiye kuganira ku makuru anyuranye muri iki kiganiro cy'aka kanya. Nabonye mu kanya kashize mu kiganiro cyabanje twahoze tuganira tugaruka kuri ba minisitiri bahoze ari aba defense cyangwa se bahoze ari ba minisitiri b'ingabo mu gihugu cy'Ubwongereza, bari gushyira nk'igitutu kuri minisitiri w'intebe w'igihugu cy'Ubwongereza, bati gira vuba emeza za ntwaro twahaye Ukraine zirashishwe ku butaka bw'Uburusiya, kubera ko ntitutabikora. Uburusiya bwo barakora ibisa nabyo kandi mbere, ubanza babyumvise, ubanza Ubwongereza bubyumva, cyangwa se bya bindi byawe buvuga ngo ni ugutegura abantu mu mutwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo. David Lammy aganira na BBC One mu kiganiro bita Current Affairs, hari umutangazamakuru witwa Laura Kuisenberg, we baganiraga uyu munsi ku cyumweru rwose mu masaha ya mbere ya saa sita ho gatoya. Aravuga ati twebwe ntabwo tuzaba bullied, ntitugira ubwoba, ntitugira dukangwa nibyo Burusiya buba buvuga bwo kuvuga byo kuvuga ngo bazavuga yuko nitwemera zira ntwaro zigaterwa mu Burusiya ari utandi kurwana no Burusiya, bazahindura imikorere n'ibindi byose byo twagirutse no Burusiya. Ubwongereza ibirwa igihugu cy'ibirwa cy'Ubwongereza kizashyirwa munsi y'amazi, kizarengerwa, bizaba biturutse kuri hypersonic missiles zabo zizabidufasha z'Abarusiya, niba ngombwa biza twabigarutse ibyo rwose birashoboka ko ari ugutegura abantu mu mutwe. David Lammy ni gutyo atangaje mu gihe abo ba ministri baherutse kubitangaza ejo ko aba former ministers bari kubwira Ubwongereza ngo mugire vuba nimutagira vuba mwe barabatanga. Iki kintu cyo gutegura mu mutwe abantu mbere kubanza gukunda kucyumva cyane. Erga hari ibintu nabyita kwigira ku mateka. Hari ibintu biba kandi bajya bavuga ngo utigiye ku mateka
abari dumbi kuyasubiramo iyo ibintu bibaye ntibigira isomo bigusigira habari byago byinshi ko wabisubiramo abongereza narabikubwiye nti bashishikajwe cyane no gukoresha izi ntwaro kwemerera ikirenge kazikoresha bari kugitutu internally cyabakomeye bari muri maguyi y'izi ntambara ko ubwongereza bwo maguyi maze igihe bumereye nabi erega na Brexit ni maguyi icyo kintu warukizi Brexit ni maguyi yego ikrene igitutu wahoze ubona Zelensky avuga ati rwose ubwongereza bwari bufite umuntu w'umugabo witwa Boris Johnson ko tunamushimira ubuzima bwose waje nyuma ye ntituzi ahari ibintu byirura byumva neza nunyemerera tukagera ku nkuru ivuga ko Zelensky yemera ceasefire sibyo na Putin ariko muri iyo muri uko kuyemera still aracyashaka kurwana yego kuvuga ngo will not be bullied ngereka nkubwira igihe izi ntwaro noneho prophetically nubwo ntari umuprofet nkubwire igihe kiri like riko nimba arabemeza kuzikoresha bazazikoreshereza sibyo yego hari uruzinduko mu byumweru bice biri imbere Zelensky agomba kugirira muri Amerika agahura na Biden Kamala Harris ndetse na Trump muri urwo ruzinduko nakubwiye ko afite impapuro ebyiri rumwe azajyana ruvuga intsinzi sibyo uburyo intsinzi yaba imeze kimwe mu bigize iyo ntsinzi ya Zelensky no kuba bagaba ibitero ku Burusiya bakabushengabaza none nabwo bwakumva bikomeye bukemera kuganira kuko none no bufite icyo buhomba akanavuga ko ariyo mpamvu yagiye muri Kursk kimwe mu bigize uwo Kursk iyo ashatse yayireka nta kintu yatanze iyo byaranze ahubwo Kursk yagize irerekana ikintu kimwe ari nacyo ubona ba Medvedev baje guhanagura yuko Uburusiya icyo bwatangaga nk'ikimenyetso cyaba bakakoresha intwaro kirimbuzi yari batazikoresheje akaba ariho ikreni hera sinavugaga rezilita y'icyo byatanga biri mu mushinga yego yavuga ati tujye muri Kursk tubanze tubakubitireyo bemere baze kumeza ibiganiro yego akaba ariho rero kuba ntacyo Burusiya bwakoze gifatika ukwiye guhondagura imbere muri ikreni mu buryo bubabaje ariko n'ubundi yego batekereza ko bakomeje bakajya mbere bya bintu byatanga umusaruro kiriya gihe ni kimwe icya kabiri wari kwemerera ikirene gukoresha izi ntwaro mbere byashoboka ko reaction y'Uburusiya ari kuzatuma inama ya Loni itaba hari inama ya Loni iteganyijwe vuba yego kubera ko havuyemo ibintu biremereye none bakavuga ati rwose ya nama reka tuyireke ntabwo iza kuba biri mu bintu bibiri mbona byatinjije ukwemerera ikirene gukoresha izi ntwaro official na ya timing nyine yo kubara ngo is it the right time ese ingaruka biza zizavamo twiteguye guhangana nazo hari kimwe mu bintu Zelensky yaganiriye na David Rami bamaze gusohora abanyamakuru cyasohowe n'aba insiders yahabereye inama yahuje Zelensky na Anthony Blinken ngo ya Zelensky yababwiraga ko kimwe mu bintu byabafasha gutsinda Uburusiya mu buryo bwose nyine bwuzuye ngo ni projet yasaba billions of US dollars usibye bisobanuye ni trillions billions of billions US dollars miliyari z'amadolari y'Abanyamerika n'ama trillions bakavuga ati rero that's a thing that we cannot afford ibyo bintu birahenze ntabwo bishoboka Zelensky agakomeza gupushinga iyo push irareba abagabo babiri mwisi kurenza abandi Sir Keir Starmer ndetse na Joe Biden aho kumwemerera cyangwa kumukurizaho mu buryo butari burundu ni weza muri iyi nama izamuhuza n'aba ejo ndi yagiye kureba abo bantu batatu bakomeye itripartite y'Abanyamerika
cyangwa se mu nama ya Loni. Nanatekereza ko ibintu byombi bazabyegeranya. Zelensky guhura nabo niyo nama ya Loni bakabifatira igihe bakabyegeranya. Akaba presenta uwo mushinga. Kuvuga rero uyuvuga Rami ngo we will not be bullied by Russia cyangwa se ntituzakangwa n'u Burusiya. Iyo ni imvugo ya politiki. Niko bigenda memo n'igisirikare ntitwoze tubiganira. Agahugu ni gashake kabe gafite kilometero kare eshatu n'igice cyangwa eshanu. Amerika mu gitondo ibyutse ikavuga ngo igiye gutera se icyo gihugu muri Afrika ndi bwifatire kugakano ntibingwe nabi. Bavuze igihugu WICS ariko gifite ubushobozi buke cyane. Ikabyuka igashaka gahugu ko muri Afrika kimbaraganye. Ibwira iti mu gitondo turabaceka. Nukuri ko Imana isumba byose kayibwira gati ntuzana imikino hano. Ntuzana imikino twe turakazwa vuba kandi turakaba umujinya. Kwirwanaho turabishoboye kandi rwose. Unabaze mu mateka yacu. Nuko bigenda. Ariko byarangira bamara kugakanja kanje kakavuga ati ariko nta rukiko mpuzamahanga ruhari rwarebe ihohoterwa mpuzamahanga umaze iki ihohoterwa twakorewe naryo mwari murangaye bigeza ku rwego abantu badusagararira ku manywa niko mu ntambara bigenda ntabwo umuntu akubwira ngo nakujifura kandi wowe hakurya abavandimwe bo muri Congo akubwira ngo ni Bradofe umuntu akubwira ati nakujifura ngo umubwire uti nta kibazo nta kibazo koko oya kirahari Hanyuma iki gitangazamakuru cyo mu Budage cyitwa Bild ni gitangazamakuru cyandika ku mapuro kivuga ko ngo igihugu cya Ukraine burango Perezida Zelensky ngo ari ready cyangwa se yiteguye cyane kuba habaho guhagarika imirwano mu duce tumwe na tumwe noneho bakabona kuganira nibiza nibivugwa nyuma yuko twabonye ko 50 hafi 60% by'abanyayikrene 58 yego nanye mvuze hafi 60% mwikusanye bitekerezo bavuga ko barambi ibintu by'intambara burije Zelensky kandi urabizi ko yagiye muri Kursk avuga ko agomba kujyana ku gahato Uburusiya mu biganiro Uburusiya nabwo buti no tugomba kubanza kwita ku mwanzi waduteye iby'ibiganiro bizaza nyuma burye turabanza tubakura aho ngaho tujye mu biganiro ibiganiro bya Zelensky wende iyo nkuru ya Bild uraza kuyikomereza byanze mu buryo bumwe cyangwa ubundi reka ndike kuhera 2022 mpere vuba hakubye abantu bibuka mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka yego ku itariki 15 nibwo Zelensky ibihugu n'imiryango 160 bahuriraga mu Busuwisi mu cyo bise kuganira ku hazaza h'intambara yo muri Ukraine bageze hariya mu Busuwisi habwe inama yagenze neza kubera ko ntibari baratumiye Putin ibihugu bimwe na bimwe byanga kuza mbere yuko iyo nama iba Putin yatanze za mpamvu eshatu nkunda kugarukaho zirimo kubabwira ngo ibyo kujya muri otani muhebe munavana ingabo mu duce Uburusiya bwigaruriye kandi natwe mu duhebe sibyo abari muri iriya nama bamwe mu bakomeye babitera utwatsi mugani wa David Rami bati we cannot be bullied by Russia no negative ibyo biba baye inama ariko bayisotsemo Zelensky yemera ko ibyo kuganira bikwiriye nabwo bwa mbere yahamije adaca ku ruhande ko Amerika n'abandi bafatanyabikorwa bakwiriye kwemera kandi bakakira ko Uburusiya bugomba kuzitabira inama ikurikira. Yego. Nyuma yaho Zelensky yagiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubabwira ko rwose baganira kandi yifuza ko inama yazaba mbere y'ukwezi kwa 11. Ugaho twe twagize mu kwezi kwa 7. Yego. Ariko ati asubiramo akashaka kuganira n'Uburusiya. Ni muri uko kwezi kwa 7 abantu babi mwakire kujya tuganira gutya mu buryo bwa chronologie ababinsabiye
kandi numva birasobanuka byiza bituma abantu bibuka ibintu neza no kumva amubwiraga ko ngo mu bintu nkora bibashimisha harimo gukoresha imibare cyane mu bintu dufite abantu bacu bakunda gukoresha imibare cyane birimo kugaruka muri chronology n'amateka ibintu byari bimeze bitya ndetse n'ama specifications y'intwaro kurenza kuba wira ngo ku rugamba hago yabani biki kandi rimwe na rimwe ni byiza ko tuzajye twumva ibya abafatanya bikorwa notabakiriye fatanya bikorwa badusaba yego muri ko kwezi kwa karindwi perezida Putine nibwo yabwiye ati ibyo by'ibiganiro biri pasho cyangwa byice gito kuko Zelensky we none mu kwemera ibiganiro na ceasefire yemeraga ko bagenda bahagarika imirwano ahantu hamwe. Putine mu kwa gatandatu icyo yasabaga no kuvuga ngo mu ahantu twagaruriye twigaruriye twitaho uburusiya mujejwe kureka kuharasa mutegetswe mutegetswe. Putine icyo yarabwiye ati hoya noneho mbabwiza ukuri ntabwo dushaka ibyo biganiro by'akanya gato birebe iby'igihe gito kugira ngo ikirene ihabwe iyo ceasefire iyibere umwanya wa Riyam and Nairyog toya mutekereza uburyo intambara yarangira muri rusange muduha umushinga wuzuye yego ibyo biragorana rero sibyo biragorana Putin avuga ko abivuyemo rero ibizelenska avuga none ntabwo bitandukanye n'ibyari bihari kuko igisubizo yaragihawe igisubizo yaragihawe birasaba ko habamo impinduka nke cyangwa bashebuje bakamuha imbaraga gakubita Putin ku manywa y'ihango iyahigaga igahinduka ihigwa nabindi byo kuvuga ngo yemeye ibiganiro byinshi urushya bwamaze kubyanga kandi ubundi buryo bwamwemereraga kuba yakora ibyo biganiro by'igice ni ukugira ubutaka bw'Uburusiya afata akabugumana akabamerera nabi byanze kuri iyo nshuro bavuga iki rero bisa nk'ibyamunaniye uyu mushinga ibyo ugarutseho byose ibyinshi biri no muri uyu mushinga aza presentinga azereka Putin no Biden akereka Trump akereka na Kamala Harris harimo uyo w'igihugu kugeza ubu harimo n'uzakiyobora harimo n'uzakiyobora harimo n'uyoboye magingo ayo n'uzakiyobora ari kwereka umuyobozi wa Amerika kuva ubu kugeza mu yindi myaka ine iri imbere icyo ni ihame harimo babiri hazavamo umwe hakaba n'uyo w'igihugu kugeza ubu ngubu kugeza mu kwezi kwa mbere biri na ushatse wanavuga ngo arereka bibaye Kamala Harris abaye ari buzatsinde tuvuga uti yeretse abaperezida ba Amerika batatu umushinga urabona uyu mushinga we kurikije content kurikije birimo cyane cyane kibitangazamakuru nk'ikinyiki cya build cyabitangaje ko yemera ko habaho ceasefire iri loco nibindi twagiye tumenya uyu mushinga ushobora kwemerwa ku kigero kingana iki utera ipine ushobora kumufasha na utera ipine ntabwo ukunda utera ipine ntabwo ukunda abantu barabibonye ko ibyo mwaganiriye ntabwo uri kubishyira mu bikorwa urasaba umushinga kugira ngo iyo ceasefire ibeho noneho za ntwaro batwikaga zitara kugeraho zikugereho neza abarusiya barabizi mugani wa Metra Remuku ntabwo ari injiji o ntabwo ari umutego bategerwa muri uwo mushinga ukuri guhari kandi kugaragara ni umushinga ugoye ku kigero cya 99 n'ibice 4 ku ijana biragoye ko wakunda igihugu cya leta zunze ubumwe za Amerika cyatangaje ko ejo cyabonye muri Alaska ni leta n'ubutaka bwahoze ari ubw'Abarusiya kera cyane amateka uko abivuga Amerika yarabuguze Amerika yarabutwaye yarabuguze hanyuma ngo babonye indege mu bwoko bwa TU-142 ngo inafite kandi intwaro kirimbuzi nkuko abanyamerika bo babivuga yego ifite abanyamerika bo niko bavuga nkuko bitangazwa na Hindustan Times itangazamakuru rwose dukunda gukuraho amakuru ndetse ngo uburusiya bwabemereye ko iyo ndege ari iyabo koko urebe urabyemera ariko bukavuga ko yariri mu kirere kiri international Air zone netre yego nta gihugu ngo bigeze bavogera iyo ndege ngo niyo ariko ntago bigeze bagira aho bavogera ibyo
igihugu gikwemereye ngo okay turi kuzenguruka hafi aho ngaho ariko nitwageze mu kirere cyanyu ntacyo mutubaza turi mu international airspace hejuru y'amazi iyo mbwikomokeye ni yacu ariko humura ntiyari kukurya ntiyari kuyinjira iwawe n'ubwimokeye hafi igipangu cyawe yari hagaze muri metero zitari zawe yego kukurya byasabaga kusohoka ako twa nta gahunda yo kuyinjiza iwawe yari ihari yego ibyo ni byatangajwe na Norland Victoria yego Norland no di wa muryango uhuza Canada na America umenye abo rero uze kureba iyo nkuru niba ari nshyirantunguye Norwegian on a pan ni Nord ni yo avuga ko Nord hari umuryango uhuza America na Canada American Aerospace Defense Command yego no muryango bahuriyemo na Canada wo kufatanya kurinda cyangwa se kurwana ku kirere cyabo yego niyo yabitangaje ibi tuvugana nta meza birashize kwanza n'ukwezi kumwe n'indi minsi yego nanone indege ebyiri z'Uburusiya ziri kumwe n'izindi ndege ebyiri oya birashize z'Ubushinwa zigeze hari Amerika ihita isohora izindi ndege zo kuza kuzikurikirana Alaska n'ubundi hafi oya Alaska ako ni n'ubundi abaje gukumira ni Canada ifatanyije na Amerika ni inshuro ya kabiri mu gihe tumeze nk'abari kwikanga cyangwa dufite ubwoba bw'intambara kirimbuzi ishobora kuba end time kaba Rusiya iyo urebye imvugo zabo bameze nk'abicuza ko Ukraine yateye kask bikarangira gutyo ubundi bari barateguye ko agasomborutso gafatika ka Ukraine nyuma y'ukwezi kwa 12 umwaka ushize bazakoresha ibyitwa tactical nuclear weapons izo ni intwaro kirimbuzi ariko zidafite ubukana bukabije zirica ariko ntizishinyagurira umurambo kinyezi si ugupfa se aya mitsutsu we gahunda yenga bari gushinyagurira umurambo muri filime ariko abandi bice bashinyagurira umurambo akire ari uko birubaza urumva izo nizo bagombaga gukoresha nko gutanga ubutumwa bavuga ati ariko muziko ibintu tubabwira nta komedi irimo muziko nta rwenya tuba turimo kuba indege zitwaye intwaro kirimbuzi z'Abarusiya zishobora kwinjira mu kirere cy'Amerika bisobanuye ikintu kinini cyane bisobanuye agasuzuguro kubahuka no kureba igitsure Grand Frère no kumubwira ngo ariko punguza maneno leo ayiko jana bya leo mbaya sana yego moto ni kimwe ni ukubabwira ngo ibyo tuvuga we are not breathing those are not breaths no ni kimenyimenyi duhereye kwa nyirurugo uzi ibintu bavuga ngo gukubita imbwa bashaka nyirayo ibaze gusiga imbwa ku gipangu ukajya gukubita noneho imbwa yo ikaba ikingiranye hanze ikumva muri saro ibintu birakomeye ngaho ibaze intambara kirimbuzi yita itangirizo ndege ziraho sibyo ni message yo gushyira ku gitutu Biden ubwo ni cya gatatu nkubwiye yego ni message yo gushyira ku gitutu Biden yo kumubwira ngo think twice before deciding baramushyira ku gitutu ku baturage be baramushyira ku gitutu ku banyapolitike iyi nkuru mbwiye inyibukije uhita umfasha unshakira iyo nkuru hari umugabo w'umwuzukuru wa John F Kennedy aba mu ishyaka rya Republican washakaga kwiyamamaza ahanganye na Trump yego aza kugira igihe na Trump basiling ba making a deal kati yamamaza ariko ko na Trump naramuka atsinza amatora azasohora iki perereza buri muri America perezida arabyemera ibyo no kugira igihe akavuga ati declassify sibyo mushyire hanze ni wahandi yego musohora ibintu yego azasohora ibijyanye n'urupfu rwa sekuru ko Trump azabishyira hanze mbabari undebere ejo mundi nabonye amajwi ye hari n'inkuru ze zirahari video nokiyo nkuru intungwe nakawe nayo video nayibashakiye avuga ngo Joe Biden agiye kurimbuza America akoresheje intambara kirimbuza cyakiriro umugabo uramubona ibyo bintu abivuga ko Joe Biden agiye kurimbuza America akoresheje intambara kirimbuza kandi iyo nkuru irahari rwose mfasha yego oya ushobora no gukomeza tukayibona se nibwira ko twategereza ko tubone inkuru kugira ngo ushobora no gukomeza aho nkaza kuyinyuramo nyibonye yego yego
rero ibi ngibi kuba indege z'Uburusiya zikaza mu kirere cy'America. Mm. Ubushize iza America zaraje gutangira indege nye z'Uburusiya n'Ubushinwa. Mm. Nindi message uvuga ngo ntitubatinya. Yego. Ntitubatinye. Jo narabivuze hano. Narabivuze nabwira ni munshure nye Uburusiya bweretse otani yose ko butakiyitinya. Mm. Duhereye bibiri n'umunani buriya biriya bya 2023 n'abaceceni nta ruhare rwa otani rusomeka neza ruhari. Yego. Ari maze kuyigwaho. Eh 2008 kujya muri Georgia karagasuzugura basuzugura otani. Mm. 2011 kujya muri Syria karagasuzugura basuzugura otani. Mm. 2014 gufata Crimea karagasuzugura basuzugura otani. 2022 gutera Ukraine karagasuzugura basuzugura otani. Ibi bamaze iminsi batembereza indege mu birere bya otani byo ntabwo ari agasuzuguro. Mhm. Na gasomborutso. Ibi bintu ntabwo byoroshye jado. Mhm. Gufata indege twe kirimbuzuka zijyana mu kirere cy'America. Mhm. Hari utuntu duto twe tuzana tukavuga ngo Uburusiya bwazengurutswe. Ndetse twabivuga in terms of numbers ukumva birakomeye. Mhm. Sibyo? Yego. Uburusiya bwazengurutswe. Muri Lituania hageze abasirikare banaba, aba bari muri Finland, aba bari muri Poronye, aba bari mu Budage, bose bateranyije hamwe ni 550,000. Ariko hari mipango yo kubagira 800,000. Ubaze hari intwari zinizi, Uburusiya bwarazengurutswe. Ibyo tuvuga nibyo, karazengurutswe. Izo ntwaro zirahari nabo basirikare bari tayari. Sibyo? Ariko se, to the other side, abandi bo are they safe? Birango numbe ko bikomeye ku itariki 11 n'ubundi muri ku kwezi nabwo nibwo iyi NORAD yatangaje ko mu cyo bita air defense identification zone cyangwa ADIZ na gace kadafite nyirako cyane cyane ari amara ariko indege zigereramo zikababwira ziti nitwebwe aba turajya ha bimeze gutya nabwo ni nka gace ngirango kuba gahari binatanga icyuho nyine kuko kuhagera nta mategeko mpuzamahanga uba wishe buri indege yawe kuba yahagera ndavuga ngo hari igihugu cyawe turimo se kagace bakita ADIZ cyangwa se air defense identification zone n'ubundi NORAD yatangaje ko intercepting cyangwa se yahagaritse cyangwa se yatangiriye yirukanye reka turashaka umuntu ukabyumva wese akoresha mvuga ashaka n'ubundi aircraft cyangwa se indege z'abarusiya ku itariki 11 so kwezi turi ku itariki 11 n'inshuro zirenga 3 mu gihe cy'amezi 3 yego sounds somehow serious ko nabonye se nubwo byita serious NORAD ivuga yo ko ari ibintu ngo bikorwa regularly ngo nta kibazo none baze kubwira abaturage ngo byacitse koko si abwira abaturage ngo byacitse ngiye ntabwo ndi politisi ega nibana we natwe ntituribo turi commentators twa dokumentinga kuri politique na géopolitique ibyo kwanaliza by'urwo rwego nzarugero ningira nk'imyaka nka 50 fite bya maîtrise bingahe n'igi PhD imbiri ibipapuro ndatabumenye nijwi ritangiye guhinduka bya msige mvuga nka ba Jeff Koinange cyangwa ba Morgan Freeman fite aba abuzukuru fita abana binjiye mu mwuga avuga turi rurumodo okay bo hari abatangiye kugeramo bankundaga biga nka turonkome cyangwa primaire akambwira ati rwose iki niki natangiye nkumva nkukunda kandi hari n'umuntu kuzanira proof ariko ntabwo baraba banini ntabwo birashimisha cyo gihe rero ubufite nk'umuntu uyoboye nka RBA yego kubwira ati rwose za 2024 aragukurikiraga nakwigeho ibi bintu wari role model none rwose ubunyobuye RBA wakemera nka gutumira he yivuze nkuko abarundi bajya bayivuga eh ntamugani rero urihangana naho mu cyumweru gitaha kwa ku uyu munsi nari mfitanye interview na CNN kandi bo hashize igihe dupanze soundtrack aho CNN ndaba ndi kuyifasha kumva igituma intwaro kirimbuzi zadashwe muri 2030 zitagize ingaruka cyane kuri Afrika
cyangwa se gituma Afrika ya profesi intambara ya gatatu y'isi yose ikahita itera imbere. Niro wa mwana we rwose wanyubagije kuvuga nk'abasazo uzashaka ukuntu tubonana mu cyumweru gitaha ariko mumeze neza njya mbakurikira abana mukora muri RBA. Ati kuraje shati muri aba nk'abo bakunda gushyira bakasha ati shakuraje mu bihe byacu RBA yari ifite abandi banyamakuru b'abahanga bitwaga ba barore babikoraga neza natwe twabaroreragaho hari n'abandi bitwaga ba Ferdinand bitwa ba Karimera na ba Kagabo bari beza abutagendera ko uyu mwarakoze mwarakoze aho nzaba ndi umwanalist uru tuba twikomenta ariko bavuga bwa birakomeye twari duhere kuba tuvuga ko nyine tutari abapolitisiye ariko tuvuga ko dukurikira kuba bavuze ko ari ibintu bisanzwe ni bya politiki ibyo ni bya politiki ibintu bisanzwe umuntu afite kirimbuze eh koko ngo uzafata imbunda kugira wumve uzafata imbunda yego sibyo uhitemberane cyangwa inkota uce mu mugi rwagati itari no mu rwubati igaragara polisi nikwegera bihuti ni ibintu bisanzwe nta byacitse bise si ibintu bisanzwe kandi kantu mfite bakuba imbunda nibamare kuyikwaka bakubaza bati byemeze bite arimo dusasa umwe icumi gusa ibintu bidasanzwe witwaje kirimbuzi polisi ati kuvuga ati ibyo bintu ntabwo bisanzwe ahubwo eh uratwara imbunda yo gukoresha iki ufite inkota byonyine no kubitunze mu nzu ni ikibazo nkanzwe kuyigendana inkota imbunda yo ifite andi mategeko abigenga nibyo umuntu ufite kirimbuzi wamubwira ngo ari kugenda ku mpamvu z'ineza wabwira polisi tutindeka nikomereze n'aka gapistori n'impamvu z'ineza nta kibazo noneho ejo wari washakishwaga ku byaha by'urugomo mbese hari aho bitaniye n'ibyo by'Uburusiya umuntu muri gushyamirana uri kumubwira ko uzamurasa na kirimbuzi none indege yinjiye mu gihugu kifite kirimbuzi ngo nta kibazo icya kabiri iyo ndege abanyamerika batigeze bahanura sibyo iyo aba yazanywe n'umunabi biba bigeze he biba bimeze bite yitwa Robert F. Kennedy Jr. higeze no kwiyamamaza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika nka independent candidate ibyo wavugagaho yabigarutseho nyuma ya deba iriya deba yakoze ku itariki 12 ahari yego iriya deba yo muri Philadelphia ejo mu nterutse guhuza Trump na Kamala Harris yahise nyuma gato yajya kuri Twitter cyangwa X aravuga ngo Trump makes a point that I hope everyone hears your point niye rero the Russia has nuclear weapons the Biden administration's policy of maximum confrontation seeking Russia's humiliating defeat and regime change is a recipe for nuclear immolation ati ukukwiyenza kuzuye ku Burusiya cyangwa bashaka ku Burusiya ngo butsindwa n'ikimwaro cyinshi ndetse akanahinduka ubutegetsi mu Burusiya The Biden administration's policy of maximum confrontation, yego. Seeking Russia's humiliating defeat and regime change, yibyo. Is a recipe for nuclear. Iyo politike ya Biden yo kushaka kwenderanya ku Burusiya no kurwana. Kandi ufite ziriya confrontation ni ugusekurana. Yego. Noneho hagamijwe gutsinda Putin ruhenu no guhindura ubutegetsi ni nko kwenyegeza umuriro w'intwaro kirimbuzi birasa nk'ibyo kwari kugira ngo ni kwari kwibeshye ego birasa nk'ibyo kwa Biden pano kwa ego bintu iyo umuntu abivuze abantu birabagora kubyumva ntabwo abantu babyumva Uburusiya mu buryo bw'intwaro kirimbuzi burusha igihugu cyose kiraha ku isi umubare n'imbaraga ariko ntibazitwaza ibyo bakazajya bahutaza abantu izo baziyubatse ubwo banga kuhutazwa bangaga guhutazwa kuva mu gihumbi kimwe 1949 nakubwiye ngo
abarusiya sibo batsinze intambara ya kabiri isi yose ntubizi yego none si unthinkable operation ntabwo abongereza mu Rusiya yarinze kurimburwa n'ubudage aribo bahise bayitegura n'abanyamerika ngo bakubita mu Rusiya ku bwa Churchill Winston nti hari muri 40 na kangahe se na 5 ngi niba atari na 4 gutyo yego ntabwo mu Rusiya subwo yarabamenye nge mbarinze ikirura kitwa Hitler cyari kiri kubasikavenje nkamo nakoze ikiganiro cya pariki ya Kagera agikoraga nkunda kujya yo buri wa kane ubwo icyo kiganiro noneho nkaganira n'abatuwa guides bakambira ku buzima bw'inyamaswa urumva ndimwe twakoranaga Imanira mutwara niko abakristo babivuga nubwo nge ntabyemera ngiramuhamagara bituma mpita nyifata nk'ingome urumva birangira musimbuye kuko numva yari umuntu nanakundaga n'ubundi hari nibyo yanyigishaga kwa mukazi birangira musimbuye noneho tugeze ku nyamaswa yitwa impyisi nabapropose ko tuyiganiraho twakoreye urugendo shuri rugamije no kuruhuka of course no kwishima duca ku murambo w'impyisi tabgasiriya ko yapfuye iri hariye umuntu agahita atubwira ati buriya yariwe n'inzoka y'ubumara bwinshi ati kuko ntabwo yaba yazize uburwayi ngo ize kugwa ku nzira yego ati nka kunzira buriya ahubwo ishobora nko kuba yakubitiwe n'inzoka hafa aho ikayitigwa hariye inzoka y'inkazi nyuma ndamugana ikibundi impyisi ati ni scavenger kumbwira imiterere yazo kumbwira ati ro wambazaga ibyo nzi ku mpyisi kuko ibyinshi ndese mbyibagirwa icyo gihe sinde babwicyatumye byibagirwa ndavuga ni scavenger ndabwo wafata umuntu wagukishije scavenger yitwa Hitler sibyo ikuri hejuru scavenger ni inyamaswa ziva cyane cyane izindi cyane cyane mirambo na carnivore ahiga ariko adahitamo guhiga bona yakiba yego rwose ariko impyisi gatungwa ku kintu kitwa urwasaya rufite imbaraga n'icyo buriya ngo abantu bayizi bayitinyire igufashe nko kukaboko gutyo yego ugapeza iragaca karacika itikomeza rwose birangira rero Uburusiya bubatabaye nubishaka kumfasha undebera imibare Uburusiya bwatakaje ubaza abasirikare n'abaturage barenga miliyoni 20 yego mu ntambara ya kabiri y'isi kugira ubyumve ntabwo Uburusiya bwigeze buba igihugu gituwe cyane nibyo bwagizweho ingaruka n'intambara ya kabiri y'isi bwanagizweho ingaruka na bwa bushita bwarimbuye abanyaburayi nubwo batari cyane nka bimwe mwa biriya bihugu ariko ntagiye bwigeze buba igihugu gituwe cyane ibaze mu gihugu kimeze kuriya none ugatakaza miliyoni 20 umuntu wumva ko nabibaraga neza umuntu wakoreye gutyo ntakuzirikane ejo agapanga kukurimbura inzigo ijuko aba bapanze utandi ngo bahangane n'Uburusiya bihurije hamwe kuko bari bazi ingufu zabwo leta zunze ubumwe z'abasoviyeti nabwo bukoze Varsov Pact bibayeho bo berekanye imbaraga zabo mu gihumbi kimwe 1945 buriya byari ukubwira Uburusiya ngo nubwo ari wowe utsinze ariko dufite ikintu udafite twagusekurisha bakubise Ubuyapani ari message ku Burusiya n'izo Ubuyapani iriya incident ya Pearl Harbor ni ikintu cyari gutuma akoreshejwe intwaro kirimbuzi yari communication yari message ku Burusiya nabwo butari ko nyuma y'imyaka ingahe ko tuzifitera ko bitatwaye imyaka ine ngo wewe bazifite birakomeye intambara y'ubutitira bayi bagiye muri Hamzi Leste ubwo igeza ubwo Burusiya butangiye kuvuga ngo twazikoresha ntabwo byibagirwa ibyo byose ntibwibagirwa ko basenye leta zunze ubumwe z'abasoviyeti 1991 ntibwibagirwa ko icyo gihe bwasabye kujya muri New European bakanga ntibwibagirwa ko muri 2000 Putin yashatse kwinjira muri OTAN bakanga ntibibagirwa ibihugu by'ibyambara ibyabo byinjiye muri OTAN ntibibagirwa ingabo zibazengurutse n'intwaro zihari niyo mpamvu nkubwira ngo each and everything cyaba mugani wa mugani wa makoro do not rule out the use and usage of nukes ngo narimbihereye kukuba nari ntangiye nkubaza nti wasanga ibintu bazabyitwaza bakakubera ko bari nuclear powered mu buryo buteye ubwoba bakajya bagresa abandi ariko nguko ubibona kuko ntabwo ari ukwagresa no kwirwanaho no kubwira abandi ngo muhave none se Uburusiya bwaba ari ukwenderanya bugamije
muri Afrika hari ikihugu zigifitanye ibibazo no Burusiya cyakira nk'igihugu kimwe muri Afrika cyangwa Burusiya biramutse binari byaba ari ibintu toto kuko ntibya ibintu bazo ibintu dushakisha murazi kumanza gushakisha murazi cyakira igihugu kandi nacyo byadakemutse kitari Afghanistan uyu munsi sabo se ntibanye neza n'abatalibani cyakira igihugu bafite bangana cy'umwanzi wabo mu buryo bweruye kitari ibi ngibi njye mbara muri abarayizi ba neto bisanganye nari Buyapani Philippines sibyo ubabaza uti okuyemo abona bo batazi ikibazo ngire kindi gihugu nacyo wabona ibaza ibintu ni bihugu usanga ibyo bapa na America Korea yepfo yego aba Japani Philippines ariko nabyo utavuga ngo bafiki no Burusiya uze mu America Latine sinabyo ejo bundi wabonaga mu Butaliyani abaturage bamanika ibyapa babwira ministri w'intebe ngo Russia is not our enemy yego abaturage b'abataliyani Russia is not our what enemy icampa mire uko mu aba bantu bazi iby'Uburusiya buvuze bazi icyo bwabamariye uko moje kuri ibyo y'uko Burusiya ngo tagira ibihugu bigendereza cyane ngo babwirwanaho unavuga ko ibihugu byinshi byo ngibyo bya North Korea usanga bakunze kwibanira cyane kubera ko biba byumva wenda ka doctrine cyangwa se amahame y'Uburusiya ibyo ni ukubana ariko kandi nabonye Kirill Budanov ukuri utasi wa intelligence ubwayikirene muri press conference yateguwe n'ikigo cyitwa Viktor Pinchuk Foundation hari Kiev yavuze ati burya bwose mubona ntimuzarebe Ubushinwa ntimuzarebe izo zahira nimwirwa muvuga North Korea nicyo gihugu gicuti kibanyi cya Russia bura kitumereye nabi kinatugiraho ingaruka kugiraho ni ingaruka ibindi byose niyo mwabishyira ruhande ati buryo ayo makuru niyo mutana yazi muyamenye nyavugiye ku Rwanda kandi inkuru y'ubutasi ubutasi niyo base y'ibindi bintu byose baba igisirikare egara ubutasi ati ikintu cyose muzabona kibangamiye Ukraine mbere na mbere muzakigira icya kabiri icyambere ni North Korea. Munyamakuru yamubajije uti uratekereza iki kuri i alliance n'ubu bufatanye bw'u Burusiya n'abambari babwo. Kandi ubwo yari faringaga ku ntwaro izi misile za FAF 336 Iran iherutse koherereza u Burusiya kabwira iti bavandimwe rero muragera miwe ariko hari aka gift. Reka take away. Ntakire kandi mwarakoze kutubera inshuti nziza nimushirirwa muzongere mutubwire wose uri kuvuga ku ne najya nejo uyu munsi kuntu baba bari ngo ku mpinga uravuga ati mukubiteye irani bihagaze ku gasozi iti none se uramukubise indukiza turebe batabaka cyakije kibi ni ugutabaza udafite amenyo abantu bivugira barabizi udafite amenyo y'imbere yaenda atangira ururimi agatabaza ati bwose mudutabare ntabwo byoroshye ta ibihekane birahinda kwanatewe rero Budanovu wo yamubwira ati Budanovu banze yayisore batarisa uku umuntu dufite makuru utazi ubwenge mpisi niwe watungaga ako kantu mpisi wamazaga akata kubundi hawe wakiwi nini we waho notes hi uri muzimu z'ubwenge ariko abanyamakuru muri ibigoryi muri ibicucu mu bagabo mbabazwa n'uburyo yapfuye abantu batari codinze ibintu bye byinshi by'ubwenge basi ngo babibike ariko hari archivage ya mu Rwanda hari igitabo cy'aharubanza kitarasohoka ako ntigihagije nge njya mpora nsaba mvuga ngo aba basaza dufite mpisi we yaragiye ntacyo twagarura kabantu nka batito rutaremara ego abantu nka bakarisa rugano aba wa mubyeyi bamwita gute wadutoje mu itorero ry'igihugu banze warakoze umwaka umwe mbere yanjye ari mu mama uzu bwenge cyane uza amateka y'u Rwanda uyavuga anaprecise imyaka nuko ikirere cyari kimeze nsimwe nakoze ngiye ndi mu brand muzakabiri ngiye ndizo muzagatatu abo
ukoze imbere yawe abantu nk'abariya niyo tagira ubushake bwo kwandika kwandika ni byiza ariko abantu bakwiye no kubiri codinga gufatana ama video bakayabika baba bazi ibintu byinshi pisi yari umwe mu bantu ntigeze ngira amahirwe yo kuganira nawe kenshi twahuye rimwe namukundaga pe twahuye rimwe 2017 ndi umwana ntara icyari icyama nkandi mahirwe yo kugana uzika kubwira amateka y'u Rwanda agusobanura ibi bintu by'Imana yashyiraho ikwe tuvuga uti uyu mugabo ni pasiteri uyu muntu Imana azibyari byo azibyarimo azibintu arimo warumva u Rwanda rwumva niyo muntu wa mbere wanyumvishije ukuntu u Rwanda tubona n'amaso batubwira ari ruto cyane ku Rwanda ati ibanze bagira u Rwanda ufite mu mutwe cyangwa mu mutima anyigisha ukuntu ino misozi iyo babara batabari imisozi urumva bo bamera nk'abashyizeho irati kandi babikora babishaka yaba twumvise ko turi ibihugu bito tukomeze ntitwaguke ntitubyare ntiturumbuke none nyiri ku Rwanda rwo mu mutima u Rwanda umuntu abamo rwo rukamubamo ukuntu u Rwanda rutubamo ari runini kurenza urwo tubamo kurenza superifisi ibi bya superifisi abantu bazanye bagakatakata bakata bati nurenganga hamwe ne wanya kwice wa mvongereye ubutaka uganira neza atebya wize ariko utamenya ko yize ngaje kukuratira ibisiyanse n'ibirimi byinshi ndakarikarika akaba umuntu uri royo kukurikira amateka ye royalty yeretse umwami Kigeli ahindurwa Jean Baptiste uriya mpisi niwe wamuhungishije aramuzengurukana nk'umuzigo atanze Pisi yakoze operation ya gisirikare yo kwiba umugogo umwami. Abandi bashakaga kugira aka uko bibanza ngo biguca muri process y'inkiko. Bisaba bwati ibyo byinye ku murimo ni ibiki twaberetse ukuntu process igenda. Umugogo barubuzanye kutabariza imwe imana mushira rungu. Ugeze mu Rwanda abanyamakuru batari komensiye mpisi. Kuki mutarindira icyemezo cy'urukiko ati twebwe bande mugifite ubwenge basho twebwe tuburane twaze dufite uburyo bwo kuza na umuntu tujye kuburana ari wowe wari kwishwa mu kuburana rero bari nk'ibyo nahari ibisubizo biba bisakuri yego wari uri kuvuga ukuntu uyu Budanov umunyamakuru yamubajije noneho akavuga ati nk'uyu arambaza Irani hari abatugoye ngiye winshinzwe ubutasi ndabukuriye ndabuzi nza batugoye abagoye nivugiye abantu hano babwira ngo Korea yoherereje Uburusiya intwaro miliyoni abantu bavuze indurwe miliyoni zihe iyo mvuga ibisasu yego sibyo utabazemo ibyo Kim yizaniye mu modoka muri gari ya Moshaza ubufatanye burakomeza noneho Kim wari gusaba ngo aho ibihe bigeze ni ba strengthening cyangwa se bakomeze kurushaho ubufatanye n'Uburusiya nakubwiye ko Uburusiya bwigaruriye muri Ukraine deja batekinisiye babanya Korea ya ruguru bamaze kuza kuhasanasana aho ibihe bigeze rero ntibinaba ngombwa ko habo ku Rwanda kwa OTAN n'Uburusiya sibyo ku Rwanda kwa OTAN n'Uburusiya bikabaho mu gihugu cy'ambere kiri mu byambere bizohereza ingabo mu bihugu mvamahanga za mbere ni Belarus aba kabiri ni Korea ya ruguru cyane rwose maze ya ntambara ya gatatu y'isi abantu bavuga tukayibonera iburayi maze musenge ntibi abasenga bemera gusenga cyangwa n'abakoresha ubundi buryo abemera gusenga musenge ntibi abemera gusenga munasenge ni musanga Imana itari tayari kuyigizayo uburayi ntibuzarimbuke nk'uko bizagenda ubuhanuzi bwa Einstein ndabubona busohora iya gatatu igakoreshwa ikoranabuhanga n'intwaro ziteye ubwoba iya kane abantu bakayirwanisha ibibando n'amacumu n'imyambi mu isengesho musabira Afurika kutazagirwaho ingaruka nyinshi mu byo bijyanye no gusenyuka kandi muyihe kureba kure izahera hitera imbere byashoboka kutagirwaho ingaruka se nibyo hari igihe ibisasu bashobora gutera ibisaturi iwabo cyane natwe ingaruka zikaba moderate ahubwo nyuma za nkunga baduhaga biringiye inkunga bikaba ibibazo nyuma noneho twarangara
muri recovery bakatumerera nabi noneho noneho biteye ubwoba bakaza kudukama kajya ko gati cukura ya mabuye cyangwa tuguhe mama wawe ko kireba duhe eh bwo Afrika mu gusenga ibwira Imana iti Imana aho ho ni bihagira uzatube hafi kandi ntacyo dupfa nawe rwose mwana wawe yaduhungiyeho abayahudi bamumereye nabi tumubika mu Misiri yageze no muri Ethiopia niba ntibeshye rwose turi inshuti zawe natwe twibuke kwavuga Jesus our biggest problem from all these allies of Russia is from North Korea because with the volume of military products that they supply, they actually affect the intensity of the fighting. Budanov nagira ngo mvuge nkotinga ibyo yivugiye ubwe nje nchatse aho nakuramo amagambo abiri gusa volume and actually affect ingano nini y'intwaro noneho which causes intensity which highly affect the na fight. Magambo yukuri butasi bwa Ukraine ni mu gihe Kim Jong Un aherutse no gusezeranya rwose gufatanya kurushaho hagati ye na Ukraine na n'Uburusiya hano anabizi ko twanagurutse hangaha shoyigu yari yagiye ubundi bamurikaga intwaro bari basinye intwaro kirimbuza ariyo yego yari yagiyeyo nyuma gato y'amezi nk'abiri atatu Putin nawe avuyeyo i Pyongyang n'ubufatanye rero igihugu cya Ukraine ubwo ntigitungiye agatoki ku mugaragaro Amerika n'abambari bakaba bashiftinga aho barebaga bakareba batunzaga aho Budanova tunzaga gatoki uburyo bwa Korea ya ruguru yeho igihugu kitwa Korea ya ruguru gisa nka bimwe Hitler yavuze ntacyo gihomba muri ibi bintu bagishyize hasi mu bukungu barakizonga mu ngeri zose ku rwego cyo kukibwira ngo tanga support yo kugirira na Amerika ntabwo gitekereza ku ngaruka rwose urwo rutoki bayigira bati bazayirasa se rega Korea suburusiya gutekereza kabiri Korea wayidasa utese ibibaho yakubanza ya iyo ntamina rwose ibi ngibi byose ahubwe ibi Budanov yerekana birahura na yashuti yawe ikora muri Pentagon amwita Pat Ryder ni spokesperson wa uvugira Pentagon Ryder ni yavuze ati there is no any single silver bullet that can help Ukraine to win this war. Hanyuma rhetoric cyangwa se imvugo zirahungaho zikarishye zo kuba havanwaho bani cyangwa se gukurirwaho restrictions amabwiriza buza amabwiriza ikirene kurasa mu Rusiya ngo buriya ngo zaba izimvugo zida promoting amahoro ibi ngibi ni byagarutsweho n'umuvugizi wa SG wa UN SG umunyamabanga mukuru wa Loni n'umuyobozi wa Loni Antonio Guterres yego reka tunavuga umuyobozi wa Loni aba yuyoboye Loni umuvugizi we witwa Stéphane Dujarric yavuze ati imvugo zose mwakoresha zo kuvuga ngo Ukraine muyireke itere intwaro mwayihaye ku butaka bw'u Rusiya nta nzira nimwe mbona cyangwa UN ibona ko byanyuramo ngo ibingibi bari byo gupromoting amahoro ngo ibari inzira gupromoting amahoro ibingibi arabivuga ariko twibuke na UN icyo ari cyo UN ni Amerika ariko ntikuraho kabikoresha bose atari abanyamerika ihinduka Amerika kubera ko Amerika ifitemo influence niyitanga amafaranga niyo igena uwicwa n'ukizwa ariko ntibura ko nayo yagiramo abantu bafite sober mind none se niyo European ni Amerika si yikontrola ni kontrola isi muri rusange kuki se byuko umuntu umwe akababwira ati ibi bintu ntabwo bikwiye nta nubwo biboneye ibyo uyu mugabo avuga azi abavuga azi ubushobozi bafite sibyo yego niyo mpamvu nyine
ibingibi birazana umwuka w'Uburusiya wo kuba bwakoresha intwaro kirimbuzi kandi intwaro kirimbuzi kandi naho Uburusiya bazi baburusha izo ntwaro yego none se ubundi urimbuye Uburusiya ariko bwo bukaba bwarimbuye ibihugu 20 na bingahe cyangwa 50 igihombo kiri ntabwo mwumva ibyago muba muri Messi se umuntu umwe ukubwira ati ngiye mpari ngiye nyine ngaho uri kwa mugani we waya habaye haguye imvura inyamaswa imwe ijya kugama ahantu hazi indi nyamaswa ishaka kuyirya itarayirya habahinjiye indira y'ibwitoke nta kibazo yirye none nange mbarye mwese ngo gikivuga ibyo habahinjiye indi yirutiti okay muri batatu wapusiwe iyo nkoko iriya mbibarye nange mbarye mwese sibyo iri wapusiwe iyo nkoko iriya mbibarye nange mbarye mwese ubwo ni nk'umuhari uri kuvuga ukivuga ibyo impisi birinjiye iti wapusiwe iyo nkoko iriya mbibarye umuhari ubarye nange mbarye mwese ibaze bikomeje gutyo bikagera igihe Uburusiya buvuga butoke nyuma yo kugira gutyo reka ngibyo byose nange munye ntibyago kwise byakabaye byiza abantu batekereza mu bundi buryo mu gusoza nababwira ko abasirikare cyangwa se troops Ukraine maze gutakaza bamaze kugera mu 13 n'ijana warenga 13 muri Kursk honyine nyuma barenga 300 bapfuye none ndetse ministeri y'ubu y'ingabo ya Russia iratangaza ko mu masaha ya 28 yonyine servicemen cyangwa se ubundi tuvuga abasirikare ni 300 bavuga ko ngo bishe muri kara gace ka Kursk ndetse n'ibimodoka 15 by'intambara cyane cyane ariko aho ni muri Kursk bari kugaragaza imibare yaho ariko no muri Donetsk People's Republic naho bakomeza kwa avansa hari umugi apana umugi village ni akadumudugudu witwa Zelenoy Pervoy mu burasirazuba bwa Ukraine nabo bamaze kubohorwa cyangwa se gufatwa muri Donetsk yongiye akabari imibare igaragazwa na ministeri y'ingabo ya Russia abantu nabonye bavuga bati ntabwo iyo ngiye abari yo ariko twebwe ntabwo ni Ukraine turayifuka Ukraine turayivugira ubwo iyo tuvuze ngo abasirikare bamaze kubimba 13 nk'uko ministeri y'ingabo ya Russia ibivuga none zuko tutari yo twebwe turavuga suruse ivereka mushimire wakoze cyane yakoze triple T bakoze abo twabanye dusubire mu bindi biganire.